Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana bane namwe. Amazina ni Pastor Habimana Alexis. Tunezerewe Imana idushoboje uyu munsi kugira ngo twongere kuboneka aha hantu imbere yanyu tuganire ijambo ry'Imana, duhugurane koko aricyo Imana yaduhamagariye. Uyu munsi rero kuri cano UMUNARA Pentecost International Ministries, muri aka kanya turi kumwe n'ubundi n'umutumirwa wacu twatumiye uyu munsi kugira ngo tuganire byose byerekeranye ku Mana. Imana ibaha umugisha. Ni umugabo arashobora kwivuga. Pasteur, turakwakire kugira ngo wibwire abadukurikiye muri aka kanya. Murakoze kunakira. Nitwa Reverend Gutandukana, korera mu itorero ryitwa Betside Evangelical Mission, korera hariya Kawala. Tuyoboye na kampani yivuga gutuma yitwa Holistic Evangelism for Remission Advocacy. Rero umugabo umugore n'abana. Amen. Imana igumugisha. Turakwakire wumve kaze kuri cano UMUNARA. Yesu abaguhe umugisha wakoze kuza. Abadukurikiye muri aka kanya twavuga ko intego yacu ari ukwamamaza ubutumwa bwiza nk'uko Yesu yasize abitubwiye mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko 16 muri mission Imana yaduhaye, no kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza. Uyu munsi ndagira ngo tuganire ku kintu kijyanye n'imishakire na divorce. Niyo mpamvu uyu munsi natumiye Pasteur. Ndabona n'umugabo w'umusaza ukuze w'inararibonye, afite umudamu n'abana, nubwo ndatabitubwiye ariko arabafite. Ni umushumba, akora umurimo w'Imana, yewe ni arasobanukiwe n'ibijyanye na theology. Pasteur, nagira ngo baze muri iki gihe harimo ikibazo gikomeye kitoroshye nagize iyo abapastori basezeranya cyangwa se dusezeranya, turavuga ngo muzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse kujyana itorero rye ryera. Tukagerekaho n'ijambo rivuga ngo iki Imana yafatanije ntihakagira ugitandukanye. Ese ibi bintu ko uyu munsi hariho amategeko ya leta yuko umugore n'umugabo nimba bananiranye batandukana, none kandi Bibiliya yatubwiye ngo Imana afatanije ntihakagira ugitandukanya. Ese Pasteur, ibyo bintu bivugaho iki? Ngira ngo ni ikibazo gikomeye kitoroshye. Ese hari igihe kenshi umuntu avuga ngo ibintu byanze. Ese ibi bintu ni byanga? Nimba ku mugabo byanze cyangwa ku mugore byanze, ni igiki twakora? Ese nimba leta ivuga ngo nimba byananiranye hari ibisabwa kugira umutandukane, Bibiliya ibivugaho iki? Ese kubizera ku bagenzi bajya mu ijuru ho byaba bimeze bite? Nicyo kibazo nagira ngo usubize abadukurikiye nabazaga kandi nkubariza wowe udukurikiye muri aka kanya. Hariho Pasteur. Murakoze ku kibazo cyiza. Ni ikibazo kiri mu nshingano zacu abashumba ndetse n'abizeye Umwami Yesu bose. Ibidufasha gusubiza ibibazo ntabwo tubikura mu mitwe yacu cyangwa mu bihe turimo, tubikura mu ijambo ry'Imana muri Bibiliya. Iyo usomye igitabo cy'Itangiriro igice cya mbere ku murongo wa 26 na 27 bivuga ukuntu wavuga ngo tureme umuntu mu shusho yacu ase natwe, ngo Imana irema umugabo ngo irema n'umugore, bombi ngo ibaha inshingano yo gutegeka ibindi byose, bombi irabarema. Uko niko bivuga muri icyo gice cya mbere. Igice cya kabiri umurongo wa 18 niho wazavuga ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye.
Imana ngo isinziriza uwo mugabo ngo ikora mu rubavu kuraho urubavu ngo iruremamwe umugore urwo rubavu iruheza umugabo ramuga ngo uyu nakara ko mu mara yawe n'igufa mu magufa yawe muzabana iteka ryose nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina ngo akabana n'umufasha wiwe akaramata uko niko Bibiliya ivuga uko niko Bibiliya ivuga Bibiliya ntivuga ibyo gutandukana iravuga ngo ibyo ni ryo shingirwa rya mbere ibyo ni ryo shingirwa rya mbere ni narwo rugero dufatiraho ariko umuntu amaze gucumura nese pase nguce mu ijambo byemere tukiri aho ngaho irango iri ni igufa ryo mu magufwa yawe nakarakari ko mu mara yawe aho uyu mugabo cyangwa uyu mudamu ni yaba yarahuye n'ikibavu kitari icye ariyo mpamvu bishobora hari kuba byananiranye na simbizi aho siho haba hari impamvu ko umuntu yaba yarahuye n'ikibavu kitari icye akaba arakikoreye cyagera mu rugo kikamunanira. Iyo ni komanteri y'abantu iyo ni komanteri y'abantu ariko turagenda ku masezerano nuko Imana ibivuga ikibavu cyawe se wo kimenya gute aha nakimenya gute wa wundi muhuye gusa harimo kirogoya yagiye yirogoya umuntu amaze gucuma ibyo byose byatubayeho byo gutandukana n'ingaruka z'ibyaha zo gucuma abantu benshi bagenda bibaza bose Salomo ko yagiraga abagore benshi nari kujya kukikubaza ese Dawidi ko yagiraga abagore benshi nimba yarabagize si Imana yamubwiye ngo abagize ariko Bibiliya Imana yavuzeho ngo abagize pastor yo wenyine wabagize pastor Bibiliya yaravugaga ngo Dawidi yarafite abagore benshi ariko Bibiliya yaravugaga ngo afite umutima Imana ikunda yishimira none ubundi kuzana abagore benshi cyaba ari icyaha ko tubona abatubanjirije bari babafite kandi Imana yakoranaga nabikabashima impamvu mvuga ngo ntabwo ari byiza mbere na mbere uko Imana yavuze ngo muzabana karamata ibyaje n'ingaruka z'ibyaha rero uriya Dawidi cyatumye Imana imuvuga ngo afite umutima w'Imana n'ukwicuza ariko yagendaga imugaya hari ubwo yavuga ngo Mana unkureho amaraso y'abantu akihana ibyo byaha kuko yishe Uriya ngo acure umugore wiwe ibyo ni ibibi yagiye akora bitewe n'ibyaha ariko mbere na mbere umugabo n'umugore bagomba kubana akaramata rero nk'uko mwambajije ikibazo ibyo ni ibibazo byagiye biza mu mateka y'abizeye Mose yahuye n'icyo kibazo abantu imiryango itumvikana abagore bahura n'ikibazo abagabo bakabagirira nabi bakabakubita Mose arababwira ngo aho kuza mukora ibi bintu ni uzi umwandikira urwandiko umusende agende iwabo no kuba gusenda umugore ndumva nta cyaha kirimo ni mu mategeko ya Mose kubera ikibazo cy'abantu cy'imitima y'abantu yinangiye kuko imitima yanyu yinangiye ahubwo ngo bandikira urwandiko bakagenda mukareka kubagirira nabi icyo kibazo nicyo cyaje kuvuka abafarisayo bakibaza Yesu usomye Matayo 19 ushobora ku murongo wa 6 cyangwa ugakomeza iyo Matayo 19 abafarisayo basanze Yesu baramubaza ngo ni irihe tegeko ryemera ko umuntu atandukana n'umugore wiwe kuko icyo kibazo cyari gihari igihe cya Yesu kandi abafarisayo nabo abagore bari bafite ibibazo
abagore b'abagubi. Yesu arababwira ngo ndimuzi ko byanditswe ngo mbere na mbere Imana yaremye umugabo irema n'umugore, ngo bombi ngo baba umubiri umwe, ngo baba kibaye babiri baba umuntu. Nta tegeko rihari ryo kuvuga ngo basenge. Baramubaza ngo none se Mose ko yabivuze ngo maze babandikira urwandiko bagenda. Yesu aravuga ngo nuko imitima yabo yari yinangiye. Aravuga ngo icote umuntu atandukana n'umugore kubera iyo mitima mugeretse icyaha cyo gusambana. No kuvuga icyaha cyo gusambana cyo wamwirukana. Urumva Yesu we yarabivuze, abadukurikiye muri aka kanya ni wowe mbariza muri aka kanya. Iki ni ikibazo gikomeye gicanze abantu. Twakwiye ko tugeza hano impamvu yatuma wirukana umugore, usibo ko uri bumbwire no ku mugabo kuko wenda abagabo nibo nabatware birukana. Nakwibaze se abagabo bo nta makosa bakora yatuma wenda batandukana n'abagore babo? Ese abagore ko nta bubasha bafite bwo kubirukana? Ntabwo mbizi uri bunsubize. Tugeze ahantu havuga ngo Yesu aravuga ngo kereka uwo mugore yasambanye. Nakwaza ubwo ni ukuvuga ngo mu gihe cyose umugore yasambanye bwo umuntu yamwirukana. Aho niho byemewe niko ntekereza. Oya, ntabwo byemewe uko Yesu yavuze. Nabyo ko munaniwe, ko munaniwe imitima yanyu ikinangira, mudashobora abafarisayo mudashobora kwihangana keretse icyo cyaha cyo gusambana. Iyo niyo audience y'abafarisayo. Abantu batizera bafite ibibazo bavuga ngo keretse icyo cyaha cyo gusambana. Aho baje ngo ese umugabo we byagenda gute? Muri sociology nyafrika, imibereho y'abanyafrika, hari abantu abagabo aribo bafite imbaraga bashaka abagore. Umuntu akagira abagore benshi. Hari ahandi umugore nawe ufite ububasha. Umugore umwe ashobora kugira abagabo benshi. Mu Gifaransa babyita polygamy na polyandry. Aho iyo umugore yagushatse none se n'abagore bagiye bashaka rero niyo ubu ufite ububasha. N'abana bitwa umugore. Ariko muri context ya Bibiliya, context y'abayuda, abagabo nibo bafite ububasha ku bagore, abana n'abo umugabo. Niyo mpamvu bagiye bavuga gutyo. Ariko hari ahandi abana n'abo umugore n'abo umugore n'abo mu bwoko bw'umugore, niko biba bimeze. Ako Bibiliya kitubwira nicyo tugenderaho. Rero kubera imitima y'inanga, iyo audience yabo ayibwira gutyo. Iyo ugiye mu gitabo cya Marko ibice 10, Yesu yahuye n'icyo kibazo kandi yahuye na audience zibiri. Yahuye n'abafarisayo, ahura n'abigishwa. Abafarisayo bamubaza icyo kibazo, icyo itegeko ryemera ko umuntu yasenda umugore. Ikibazo cy'abagore kiratugoye cyane. Arababwira ngo ndimuzi ko mbere na mbere byanditswe ngo Imana yaremye umugabo irema n'umugore. Avuga ngo bombi babane baba umubiri umwe, ntibabe bakibaye abantu babiri. None se Mose ko yavuze ngo nibatunanira uze wandika urwandiko ubasende. Aravuga ngo Mose cyatumye ariko ngo nukugira ngo nuko imitima yanyu yari yinangiye cyane. Ngo bamaze kugenda baragenda ngo bageze mu nzu, abigishwa bongera kumubaza. Abigishwa bonyine gusa. Iyo niyo audience y'abigishwa, abantu bakurikiye Yesu, abantu bazi Yesu. Yesu arababwira ngo muzi ko Imana yaremye umugore n'umugabo ngo babane akaramata. Icyo Imana yateranije ntawo basha kugitandukanya. Umuntu ushatse umugore, umugore wawukanye basanga. Ibyo yavuze n'umugore ushatse umugabo abasambanye. Avuga ibyo ubusambanyi
kubigishwa nta kindi yavuze, yababwiye ngo uzosambana bazamwiruka, yarababwiye gusa ngo ukoze ibyo ngibyo abaciye inyuma amategeko. Urakoze paseri, ndagira ngo mubaze utubazo tugera kuri tubiri twegera n'umwanya wo gusoza. Nekereza ko ibi bireba cyane abantu bamenye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza kandi bafite intego yo kujya mu ijuru. Ndakubaza pastori, ngewe nshatse umugore abaye umurozi cyangwa abaye umusambanyi cyangwa afite izindi ngeso karahabutaka, wenda yicisha abana inzara, wenda nazi gukubura, wenda agira umwanda, wenda twese turabarokore tuba mu rusengero. Ntago mvuga ku mugore gusa, ndavuga no ku mugabo. Umugore ashatse umugabo yarazi ko ari umukirisitu, bageze mu rugo aramunaniye, abaye umusambanyi, abaye umujura, agize gute, namugaburira, namwambika, atari uko yabuze ubushobozi, aramukubita, abaye mubi. Pase, ushatse kumbwira yuko iryo juru, noneho iryo ni ryo juru, nibwo nzajya mu ijuru ngewe mugabo? Uyu mudamu nibwo azabona ijuru arararira? Uyu mugabo nibwo azabona ijuru arararira? None se akarama twabanje kureba yuko iki kibazo kireba bakijijwe ari uko dushaka kujya mu ijuru. None mwene data cyangwa mushiki wanjye arananiranye, iryo ni ryo juru? Urakoze. Ari hame rivuga ngo iyo Bibiliya ivuze nawe ugomba kuvuga, yaceceka nawe ugaceceka. Imana yose ngo naje gushaka Gomeri umugore w'indaya, kandi yari umuhanuzi. Kuriya ibyo bintu by'umugore kuroga, kuba afite umwanda, Bibiliya idusaba kwihangana. Hari umuntu wihangana. Usoma mu gitabo cya Yakobo ni igice cya 1 umurongo wa 2, aravuga ngo nimugubwa gitumo nibibagerageza bitari bimwe, umuzishima ngo yuko kugeragezwa ngo ko kwizera kwanyu ngo kuza kubazanira kwihangana. Ukomeje aravuga ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza, ngo namara kwemererwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Twebwe icyo Bibiliya iradusaba ntidushobora kwigira ku isi. Nimba leta izitanya abantu, Bibiliya twebwe ijambo ry'Imana two kwigira ku isi, ni leta ibatanya, ariko twebwe Bibiliya ntakivugaho. Ari amategeko ya leta siyo tugenderaho, turagendera ku mategeko ya Bibiliya. Kandi nguce mu ijambo, Bibiliya itwemerera kubaha amategeko ya leta. Twubaha amategeko ya leta. Ariko kubijanye n'ivuga butumwa by'imibanire y'abantu turebera kuri leta, turebera kuri Bibiliya, icyo Bibiliya ibivuga. Twubaha leta, ariko ibitajanye na Bibiliya twokwemera ngo leta ibiduhate tuzemera. Pase, nibyo Bibiliya iravuga ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza. Ariko uyu mwene data, uyu mushiki wanjye ashobora kuba yananiwe. Ngira ngo nimba ureba amakuru ujya ubona abagabo bicanye, ujya ubona abagore bicanye. Eske aho kugira ngo nimba uyu muntu kwizera kwananiranye atagushoboye, ni byiza yuko bageraho bicana, nago batandukana, umwe akomeze gusenga yishakira ubugingo n'undi yishakira ubugingo? Kuki mukomeza kuduhambiranya n'uyu muntu kandi byanze kwihangana kwanjye kwanani? Ariko pasi uzi ko utarageragezwa, mbonye ko utarageragezwa n'ukuri. Hari ibigeragezo ni byinshi. Wowe nkurikiye tubona ibigeragezo bikomeye, wakwicwa n'inzara, wagira gute. Pase, uzi ikigeragezo usanga mu rugo mukaryamana mukararana nawe uri bugihungira. Ibindi bigeragezo duhura nabyo hano hanze, twagera mu rugo tukaryama tugasinzira twabihunze. Ibaze icyo wasize mu rugo uzagaruka iki kintu cyawe kigeragezo.
pasite utekereza ko kubyihanganira byoroshye? Waretse uyu mwene data na mushiki wacu nta kuntu mwatugenza aho kugira ngo azankubite agafuni cyangwa n'undi nk'uko ujya ubibona hariya? ndagira ngo ibihaye umbwira ko ashaka ko korohereza umuntu wacitse intege mu gusenga. Umugabo wacitse intege mu gusenga yumva yuko bamukemurira ikibazo cyiwe, ahubwo nambaye nzasubira mu nahise ndacu nambaye. Ibyo byose byambayeho ndacu nigeze nshinja Uwiteka. Hariho ingero nyinshi Bibiliya itwereka abantu bihanganye, ariko abagabo bacitse intege kubera abagore ntitwaborohereza, bagomba kuja imbere y'Imana kuko Imana niyo ishobora kubatabara yonyine. Pasiteri avuga ngo ni ukwegera Imana tugasenga tukabibwira Imana. Ngira ngo ni wowe nabarizaga, ngira ngo byaba birebire, ndacyafite byinshi byo kukubaza, ariko umwanya wacu aba ari mutoya, tuzongera. Wowe udukurikiye, icyifuzo cyawe, igitekerezo nuko ubyumva, andika hasi muri comment icyo wifuza yuko twazaganiraho ubutaha. Ariko dusoza ndakubaza utuntu tubiri kugira ngo dusoze. Icyambere ndagaruka hahandi nyuma twavuye. Birashoboka ko kunanirana kw'aba bantu, dore yuko abantu bose no mu mishakanire ntekerezo ko bishobora kuba byahapfira. Ariho navuze ngo eske ntago haba hariho umuntu yuko yaba yareguye ikibavu kitari iki? Aho nahambere. Ese abasore badukurikiranye muri aka kanya n'abakobwa, niki twakora kugira tuzagira ingo nziza? Ako nakambere. Aka kabiri, ese waha inama ki uyu mwene data mushiki wacu udukurikiye muri aka kanya kugira ngo yabyitwara mate? Arashaka kujya mu ijuru ariko n'urugo rwamunaniye. Ni igiki yakora? Ni igiki yabigenza ate kugira ngo akomeze ubuzima bwa gikristo? Nagira ngo aho uvuze abantu aba bashaka bo babakobwa b'abahungu babirangara cyane. Wabona abakobwa bose ukabona abageni kandi atari abageni. Ndafasha mwene data, sinerekwa, sindota, ndamenya gute urubavu rwanjye. Uburyo umenya urubavu rwawe ni uko usenga ugasaba Imana ikagufasha mu buryo ntugirira ari byinshi, ukagufasha mu buryo witonda. Imana ikagufasha muri uko kurambagiza, ukarambagiza neza. Ntabwo hari abandi hariho rukuzi bakitabira ibyo ari byo byose, babona umukobwa wese bakagira ngo ni umugeni ariko atari umugeni, bakagwa mu mutego bitewe n'irari no kutitonda no kugisha inama no gufashwa n'abandi. Icyo twofasha uriya muntu washize, icyo twamufasha, tubonye ko uyu musore cyangwa umukobwa ari ukwegera Imana, akabaza neza, akabaza Imana. Imana icecetse pasiteri, Imana icecetse. Iyo Imana icecetse, Imana ndandiza iceceka. Imana, ugutwi kw'Imana n'ukuboko kwayo ndikwaheze, ukureke kumva abantu baho. Hari igihe kimwe mvuge nk'amasengesho y'Getsemane, niyo ngo Yesu yarasenze, Imana isa n'icecetse ariko itaretse kumureba. Ntabwo Imana iziceceka ku bantu bayo. Imana ihora, ni twebwe dutekereza kubera ibyifuzo byacu Imana yacecetse, ariko Imana ntabwo iziceceka. Imana ihora iri maso, Imana ntizisinzira, Imana ntihunikira, Imana iratwumva nubwo itavuze gaceceka, akiba yatwumvisha. Icyongeye uyu muntu iby'ukuri agomba gusenga Imana akiyanga, nta kigeragezo ngo kirenze kwizera kwacu. Kuko ijambo ry'Imana ritubwira nta kigeragezo kirenze kwizera kwacu, kuko kwizera ni impano izireba igatambuka ibintu byinshi cyane, igatambuka tuba dutekereza n'amaganya yacu, tukareka kweganyira tukizera. Twebwe tugakora umurimo wacu wo kwizera, tukareka Imana nayo igakora
igakora ibyaha. urakoze cyane musore mukobwa udukurikiye ikibazo cy'ingo muri iki gihe kirakomeye nimba ushaka kubimenya uzajye kubaza leta no mu nkiko ni ukuvuga ngo wikwiruka cyane wihurura cyane wowe wakijijwe ushaka kujya mu ijuru egera Imana usenga cyane twabonye ko Imana ntabwo igiceceka ku mwana wayo wigendera ku marangamutima ubwenge bwawe n'ibyifuzo byawe emera ubwenge bw'Imana bukore kandi uhe Imana igihe nuyishyire kuri puresha uyitegereze izagusubiza. Dusoza pasiteri uyu mwene data uyu mudamu cyangwa uyu mugabo byananiye kandi asenga akijijwe uramuha nama ki dusoza? Uyu byananiye kandi asenga Bibiliya itubwira gusenga ubudasiba. Iyo umuntu yananiwe aba asinzwe. Ntacyo twabwira umuntu wasinzwe turamubwira gusa ngo yananiwe ariko hariho kunesha kwiwe. Ataragera kuri wa murongo ashobora kunesha akananirwa. Uwananiwe nyine yarananuka. Abananiwe ariko icyo twamubwira ni ukwihangana. Agashiramo intege akihangana akaba afite kwizera yuko hariyo kunesha ntacike intege. Murakoze cyane ndagira ngo dusoze no gucumbikira hano iki kintu ni kirekire tuzagaruka tuganire twabonye n'ibyifuzo by'abantu muri komenti koko ni kirekire cyane. Reka rero dusenga Imana ngusabe usengere ingo kuko ikibazo cyazo kirakomeye cyane kirakomeye udufashe gusenga usengere ababene data batarashaka kandi usengere n'aba bagabo bananiwe n'aba badamu kuko Satani yahagurukiye gusenya ingo. Dusenga Imana kugira ngo Imana itabara ingo ikomeze bene data bashiki bacu batazabura ubugingo. Nirinze kugira icyo myivugaho cyane nkukiraho akadomo kubera yuko ngifite byinshi byo kubaza tuzakomeza ubutaha. Karibu kudusengera Imana. Mana mu izina rya Yesu. Yesu uri mwiza. Twebwe abantu turahinduka ariko wowe nduhinduka. Satani yanga itorero. Mana wita ku miryango yacu. Uri Imana y'urukundo. Wita ku badamu bacu, wita ku bana bacu b'abahungu n'ab'abakobwa. Mana mu izina rya Yesu. Umurinde umuranga. Ruriya rubyiruko rurimo rutegura kubana kurongora gushaka. Mana turarusabiye mu izina rya Yesu. Ubambike imbaraga zima ubahe kukwegera ubahe kumenya neza mu izina rya Yesu Kristo. Ube mu byabo Mana turakuraritse imyuka yose ija kubaka intege nisindwe mu izina rya Yesu. Twizeye Imana ishobora byose, twizeye Imana izitabara, twizeye Imana iri kumwe natwe, twizeye Imana yabanye n'abakurambere bacu, twizeye Imana n'ubu iri kumwe natwe mu izina rya Yesu. Nubwo isi twanga, nubwo Satani atwanga, nubwo Satani arakuduca intege, ariko mu izina rya Yesu iriya myuka yo kuduca intege nisindwe mu izina rya Yesu. Ndasabira uru rubyiruko kugira ngo bahishurirwe, bahumekerwe, bamurikirwe, babone Imana, bumve Imana, barinde kurindagira mu izina rya Yesu. Turasenze hano, turasenze mu izina rya Yesu, turasenze kuri iki gicaniro, turasenze mu munara Pentecosto cyacu mu izina rya Yesu. Imbaraga zawe zumvikane Mana, ufasha abantu. Data ndagushima kuko uje utwumva iteka ryose, kuko uje utabara ugatabara itorero ryawe, n'abafite ibibazo batabare Mana, bagaruke bumva ijambo ry'Imana. Abafite ingo zasenyutse n'izihe zija gusenyuka turabasabiye mu izina rya Yesu ngo bagaruke bumva ijwi ry'Imana, bumva uburyo Imana zitabara abantu, bumva uburyo Imana zikemura ibibazo. Mana urakomeye, Mana urakomeye, Mana uri uwo kwizerwa, icyubahiro nigikomeze kibe icyawe none n'iteka ryose Yesu. Amen. Murakoze. Yesu abaho umugisha mwinshi. Wakoze kuza, Imana iguha umugisha. Amen.